Ndi Papa Sava. Ako tugiye gukora ni ako nyine aturuka mu cyumba akaza agakinga hariya. Bakinga basubirayo. Agasubira mu cyumba kubabwira uti: "Muze hano muri salo none." Noneho bakaza. Ubwo nasubira mu cyuma turaholdinga. Yego. Action, bagaruke. Turakatinga. Turakatinga, murongera mu frame. Yego. Yewe. Tukatinga. Suma uri bubashizeho. Muremure bari mu cyumba. Mutuvire muri filime rero. Ingoma be. Twagiye. Sound. Asuma, twagiye. Icyo kiguru kigize inyuma ho gato. Birakunda? Okay. Okay. Umupfubuzi mu kamashu. Umupfubuzi mu kamashu. Ka kabiri. Aka kabiri, action. Cut. Iki? Abo bantu si bazi. Ntabwo basoza. Bari bagiye kuza ku ka Kandi mwavuze ko mujya mu gaframe. Kuza ku ka kabiri. Nanze ko Oya, genda hariya handitse ajye kubabwira. Hari akandi, ni ukuvuga hari utwo bashaka gufatiramo hano tw'uduscène, utundi murajya mu cyumba. Musa, do your job. Ikabaza hano twasikingi. Kora baraka. Yavuze ngo Soni. Ka kane. Asuma. Agenda. Ajya gufunga, wamukurikira hariya, wamukurikira ajya gufunga. Ajya gufunga. Aho ngaho. Naho kano ka mbere. Ntabwo wamukurikira. Okay, wait, dufate akantu gato. Kano ka mbere n'aka gatatu n'aka gatanu wowe uri mu cyumba, hanyuma aka ngiye gukurikizaho kano ka kane. Wewe mwabasambanyi. Aka gatanu birabona gasoreza. Wait, wait. Yakora agashyi. Tugahesamo. Tugahesamo. Iyo mwabitera. Mumaze gusinya. Bo ibyo muzabishyira muri filime Hano yawe. twagiye. Rusange. Umupfubuzi mu kamashu aka kabiri. Shot ya kabiri, action. Reba nka Dafi muguyeho. Cyane kwiyenza. Jya kwiyeza rero. Okay. Muze dusettinge rero. Akandi. Babasohoye hano banyemerere hese noneho murashe. Byakunze? Yari yakoze nuko ntazi ukuntu nsubiramo. Byanze? Yakoze subirizamo nyibona musaza ndayibona kubwira cyane. Kandi bro, ibyo bintu mbabona bizabaho. Kangahe? Nawe rero Keretse muri filime. Aba babiri uzi uko uzaba. Basigaye bakurura Hari umuntu wamufata akabukama. Siko ngo ukuntu ari umwana ahita amubwira ngo iyi amubwira. Umuniga wita keko shote paso. Yikame yikame shahabi. Cyangwa ibabwiza ukuri nta kintu twifite pepe. Cyangwa ahita mwakimira. Ahita mwakimira. Mwambara amayinda. Reka mbabwire abagabo ugahura na mama Sava atandukanye na Ruhango. Aba yatagangaye. Rubanda. Yegeranye. Ibyo ubona bya bishyi by'abahinde babikubita mu gatuza. Kigahita gifata. Bimwe baba bakina bambaye udukabutura. Sama. Egidi. Yes. Ntabwo dukwiye ko twazamushyira mu ihano tukamubwira ko Ariko Bantu kumvange. ngwiki. Mubaze ibintu se gwa telefone. Umwana mwiza Ndi mwaka. umwana mwiza. Can give me a phone. Nta kandi nayiguha. Nabyo ntabwo bibaye. Muri mashariki. Ehe. Ariko aranditse uziranye bakara. Yari afite Inshuti yanjye. Inshuti yanjye. Inshuti yanjye. None yese mama ko nawe ukora. Ngaho Asuhuza kepo. Kepwe ndakwiyamye. Kepwe ndakwiyamye. Tazamubitisha. Kepo wenda nta kindi kintu. None Chiko ngaramutse afashe nko mu ijosi. Wareba umuntu uzengurutse intoki basikete zigahura. Oro yose. Muri mashariki baragakiriye. Batangiye kuvuga ibindi birenze. Muri mashariki Niba dusohokera ahantu muri hoteli batwakiriza iparato y'umuceri atugirire impamvu njye sinakoramo kabiri. Ateyarurira ibye. Ati mwumve ibitanga. Ahubwo utaha ni mujyana. Ngo ni iby'abantu Uzambaye bakunda. tuhuza n'ibiryo bikwira. Ubundi mbere ikiganza. Kandi mwese mwahaga aramutse kibaye nk'isahani. Na Norbert twari turi kumwe. Twagiye. Ubwo mwe muricara mwegeranye. Muze kubona amapfuka. Twagiye. None se none bagwatira. Turapfukama bwa nyuma. Ntabwo mwayisomye? Bitakinuka. Nagusha. Imbabazi nzanye majabu. Ariko ntabwo twese twari dupfukama. Mwese murapfukama. Urabizi ko abantu bakiri. Turapfukama. Urabizi ko abantu Urahita umubwira ajye mu nzu mu cyumba. Kwerekana nk'umuryango. Urahita umubwira ujye mu cyumba nyine. Aho mwari muri hariya. Twagiye. Ubu njye nahageze deje. Oya uvuye kugira. Kubabwira. Amafoto yawe zipostinga. Dukore. Noneho hari abantu bamwereye yaje. Njye nahageze njye murabasigarana bari kuvuga. Nyuma ahubwo mbabwire. Njye ndahari. Wagiye. Action amasegonda ntabwo batamuzi. Twagiye. Record sound. Abantu bo mu gihe. Rwose hari umuntu wananiwe guceceka. Record. Umukubuzi mu kamasa. Peti babwire baceceke. Musa ni wese Peti. Umupfubuzi mu kamashu agace ka kane. Action. Uretse Hold. nitware nkaho nta cyabaye. Yewe nta mutima wifitiye, uriturije, ariko ntabwo uba friendly cyane nyine, uba uri sérieux gusa. Twagiye, action. Ariko uyu mugabo kubona ntabwo yitsuriraga ibice, izi nzugi z'amazi ziseke. Umusore urwana n'urugi. Noneho aho ngaho harimo intuza. Harimo imfunguzo. Uri kuzumva cyane. Uri kumva isunzu? Okay, zivanemo, tubikore bazikuyemo. Kuremo kabisa. Twagiye guhera. Oya, nta bita bitegurira aturuka hanze. Nubikuyemo. Turuka hano. Oya, kurase ni ukwiruka ko ari ukwiruka. Wazibonye zima. Accepting nyine. Twagiye. Oya, ndabiri kuzumva. Uyu inkweto turazumva ku birenge zikuye. Utazumva ku birenge. Zikore hose zari. Umva rero. Okay, pick up. Ready? Action. Irwana n'inzugi harafunze. Wicara utuze kari wicara. Ni ukuri papa Sava, mumbabarire, ntabwo nzongera. Yes. Okay. Wabanje kuzana telefone ugahuza ko uyu muja mubona atapanitse, urabona ibintu biri burangira amahoro. Ariko mama Sava rero ngo banyice cyangwa kuko nkusize mama Sava. Reba ukuntu ndi umujene ufite future nkaba ngiye kukuzira kandi mbona bimbaye. None se ubu ko wamaze kugera muri Yesu Kristo wambwe ku musaraba igororwa. Mama Sava ngenda kwinginze ni impamo y'Imana ntuhere iki cyuma. Njyewe murareka nkubwize ukuri. Buriya nakubwiza ukuri ko nta n'imyaka 30 ndajya. Ubu ukuntu umujene wifuza kuba mfite future. Nibura mu minsi iri imbere nkareba ko nanjye nakubaka urugo yego fe. Arega nanduta yanancuka ariko mu by'ukuri ko Imana ndakunda gusezeranya ko icyo cyuma ukinteye nahita mpfa. Ni ukugira impuhwe, ni ukuyikorera Imana wange Satani Papa Sava. Rero nkubwize ukuri, buriya pe nubwo naba ni ukuri unteye icyo cyuma nshobora guhita mpfa, ni ukuri pe mbabarira. Gasaba ngirira impuhwe, ni ukuri basi by'uyu munsi gusa, by'uyu munsi gusa. Va travailler. Turayikorera mu cyumba, mushyire amatara mu cyumba. Language. Ntabwo gishyushye. Comment travailler? Aho uwo muhungu wasa n'ipfuye ntabwo Tumaze gutera. Buri wese yagaruye iyo yari. Buri wese yagaruye iyo yari iwe. Mwabuze ngo kamera kode, ngo kiri kode, kiri kode. Turabizi ufite igifu kandi kirakora iherereye. Biramusaba. Simon.